Ubu kurangura. Akavuga ati uriya mukobwa wanjye cyangwa uriya muhungu wanjye ndamuretse. Cyiza. Umva, mfite igisongo ku mutwe cyangwa kimaze umwaka ku mutwe. Karamaze. Oh, Sonia. Umeze neza. Umukozi. Meze neza. Nari nkuko. Shana nari nkukumbuye pe. Meze neza se. Twe dukumburanye ariko. Ntabwo wabyumva none njye nari nkukumbuye ariko ntabwo ukimvugisha. Mana yanjye. Aho kunyumvira. Ubwo se ubu ni gute wambwira ngo ntabwo ndakuvugisha? Ntabwo ntabwo ukinkunda. Icyo mbabarira icyo kivuga. Wajyaga umvugisha buri munsi, ukambaza amakuru yanjye, ibintu byose, ariko ubu Si koko ni iki ntabwo? Ntabwo nzi so shanjye ubu bisigaye byarangiye. Icya mbere, mu gitondo menye ko waramutse, nimugoroba menye ko wiriwe. Nta kintu na kimwe, ahubwo mbwire urifuza kuko Njye ubu noneho ngeze kuri ya step yo kuvuga ati: "Mana, ubundi mbere najyaga mwitaho, nyine kureba ibintu byose, sibyo, byose ku murongo, ariko ubu nsigaye mbona bicika nanjye imbaraga zikagenda." Ariko mu by'ukuri pe, subiza ko ngukunda. No, reka nkubwire rero, ikintu cyo kumbaza ngo urankunda, sibyo, ukambaza njyewe ni nk'uko ushobora kubaza padiri ngo gaturike ni iki, sibyo, cyangwa kuvuga ishapure ni iki, sibyo, cyangwa padiri. Ni byiza ariko ntabwo ari byiza neza. Ese wabaye iki kandi? Mfite ikibazo cy'ubukene pe, ubukene bumeze nabi, bugeze ahandi nawe nyine ntabasha kuba mu mishori. Iyo bigeze ku kibazo cy'ubukene wongeye ndayamanuka ko ibintu birakomeye hanze aha ngaha. Iyo umuntu akiri mu buzima bw'ishuri uba uri umwami, uba uri umwamikazi, iwanyu baba baguha buri kimwe, nta kintu na kimwe uba ubuze. Shabyiwe, ntabwo wabyumva, njye nta kintu na kimwe bakima mu rugo man. Noneho basigaye bavuga ati bagiye gushaka akazi. Umva, mfite Kubera igisongo. Isengesho ni iki? Reka mubaze, ibyo urabizi ndagukunda, sibyo? Ntabwo ari ibintu nishakamo ibiki, ariko sinzi ibintu usigaye burimo, sinzi what and what, sinzi. Oya, reka nkwereke, sibyo? Niba ari ikintu cya mbere ugomba kumenya, icyo utazongera kumburana, ntabwo nzongera. Niba ari uko ntabigenzaga neza, guhera uyu munsi, guhera Nta kibazo, ariko hari akantu, sibyo, hari akantu nendaga kugusaba. Gakize kandi mbwira, nta kibazo. Nendaga, ndashaka ko dushaka akaruhuko, sibyo? Akaruhuko? Tukaba turetse. Kimaze umwaka ku mutwe, hafi no kuzamo n'inda. Umva, none nsigaye nibaza ati noneho nzanyura hehe? Shake, ndabibona kirashaje. Ibaze ko nanjye 2000 byonyine byo kwiyogoshesha bisigaye biba ibibazo. Ubu nabuze nk'ikintu nakora, nabuze ukuntu nabigenza. Ariko reka nkubwire, dukwiye gukura amaboko mu mufuka tugakora. Hari ahantu nzi barimo gushaka abakozi. Hehe se? Mu Kicukiro. Nzakubwira, ndaza kubaza neza amakuru, nzakubwire tuzagera. Urabizi neza aho akazi gahari? Ntabwo mbizi neza, ariko nzi ko barimo gushaka abakozi. Nta ntibijyamo neza. Ese urabona ubukene buri hanze aha ngaha kuko umva, ese urabona tuzadusabana? Umva noneho ko Ako nyine tugashaka akaruhuko, just ni akaruhuko, ntabwo bivuze ko dutandukanye. Urabizi turakundana, sibyo? Ntabwo dutandukanye. Akaruhuko, njye ubwo uvuze akaruhuko nibaza kari Nyine tukaba turetse, sibyo, tukazongera nyine tugasubukura nyine. Nta mutwaro twikoreye. Oya, wibyumva gutyo. Ko wahoze umbwira ngo urankunda? Yes, ndagukunda. Gusa niba unkunda, kuki utari kunyumva? Mbabarira unyumve rwose. Ibi bintu byo kuvuga ngo nagushaka ni ibiki n'iki, nta ndi kubyumva. Ndashaka akaruhuko gusa. Base kamara igihe kingana iki? Gusa nzakubwira, ntabwo ari kinini. Njye nta naho nahera, aho ukuntu sinaramuhinguka imbere. Umva, ni uguhita avuga ati atumva mbareba. Umva, inda ni nyinshi mu mutwe. None se ubu ikibazo mfite, tuzajya gusaba akazi ufite igisuko kimeze gutya? Ubu wagenda ukajya gusaba akazi ko mubiri ufite igisuko kimeze umwe? None se koko nzabigenza gute ko numva ibibazo bindenze? Noneho njye rwose nsigaye numva mfite ikibazo, sinyirya ngo bijye mu nda, nsigaye numva nta mbaga nyifite. Umva, njye nyine sinzi, basi nyine mbwira igihe tuzajya gushakira ako kazi. Shake, nakundi nyine, reka tugerageze. Njyewe urabizi ntacyo nagukorera igihe inshuti yanjye, nta nicyo nakwema nyifite. Ubwo nyine nimenya amakuru nzakubwira. Sawa, bye. Shana ibi nyine turi kumwe, chérie. Turi kumwe kabisa, urabizi. Ndagukunda. Shaka uzambabare tube hano ku gasozi. Nabonaga wishimye. Nina nishimye cyane pe, kuko. Ndamuruse muri gukundana? Turi gukundana muri iyi minsi. None se ubundi nabonaga mwishimye, n'ubundi muri gukundana, ntukabeshye, ugiye kunyirariraho bya bindi byanyu by'abakobwa. Oya, ntabyo kukwirariraho pe. Twari turi gukundana, namukunze, none ajya ambwira akajambo keza, niyo mpamvu ubona nishimye, urumva? Ese ubu ngubu igitekerezo ukabona Tamora umwe abana koko? N'abana? Ibyo kubana byo ntabwo njya mbitekerezaho man, si turi inshuti, ntabwo ibyo kubana byo ntabwo biba birimo. Muri iki gihe ukunda umwana pafu ushyira mu mago, ukunda umwana pafu ushyira mu mago, noneho uracyari mu mandazi, uracyakururana n'umuntu wirirwa akururana n'umufuka w'inuza w'amakara, atumwa n'abantu ku muhanda, wajya uha agaciro iwanyu mwana, ariko ujya ureba. Rero mba mbona, urumva, mba mbona Damora akora cyane, sibyo? Akora. Ashobora gukora cyane. Nyine mbwira nawe ikintu Damora cyazagera. Hari ibintu byinshi. Afite ikibanza se? Wapi? Aragifite. Afite inzu se? Ubona afite gahunda yo kuzacyubaka se? Reka, arazacyubaka. Aragifite. Buriya anafite n'ubushobozi akaba yarakiriye. Ubundi mwebwe mujye mushaka abashira, urumva wa mushira ushobora kubona afite iterambere rigera hejuru, kuko n'iwanyu barifashije Imana. Twari igihe umubyeyi areba umuntu muri gukundana akabona ari uwo kumurya imitsi gusa, akavuga ati uriya mukobwa wanjye cyangwa uriya muhungu wanjye ndamuretse. Icyiza rero ni ukumbwira ngo ndeke Damora. None se reka mubaze, reka hariho abajama benshi, uri umukobwa mwiza, urumva buri wese yakwifuza, hariho abajama benshi bafite amafaranga, wiva ku mubyeyi ingagi se wakibuka. Wikita chéri wanjye ingagi. Ntabwo yenda sinzi niba binakubaza cyangwa iki, ariko nawe utekereze, urumva tekereza Damora wagarukiye primaire mu wa 5, usoje kaminuza, urumva uri umwe mu bakobwa babonye none. Ububona rero umusheri wanjye aciriritse kuri urwo rwego, kuko atarize ngo azi ubwenge, azi ibintu byinshi kuko utabizi. Nuko ari bwo uri kuva ku ishuri utazerega ibipfa n'ibikiri hanze aha ngaha, ukeneye umusore urumva azajya afata akakuzitwara mu modoka, mukajya gutembera, mukajya Gisenyi, mukajya ahantu hatandukanye. Umunsi ubu ngubu uzakomana na Damora mujye muhora aha ngaha gusa, uri kumva ari ikintu. Jewe Gisoni yankunda kuryoshya, nta mafaranga afite. Ariko uri inshuti yanjye, ndumva ibintu uri kumbwira ari byo, nibyo. Wenda sinkubwiye ngo njye dukundane kubera ko nanjye n'ubushobozi bwanjye, yego deja ntabwo wangereranya na Damora. Ariko reka nkubwire, mbere nkubwire ngiye kubitekereza. Meze Meze neza. Meze neza. Nyine cyatangiye amayinite telefone kubimbwiye neza. Wari ugize ute? Ntabwo wabyumva. Njye nari nkukumbuye cyane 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 birenze kubitekereza. W'amakuru se? Bwira. Ayo makuru ubu ngubu aka kanya niyo nyine ahubwo. Urabizi ko maze igihe kinini ntandukanye n'umukobwa. None? Rero nifuzaga ko sha ntabwo ubizi, tugenda twifotoza. Are you crazy? What? Yes. Listen to me. Watandukanye n'umukunzi. Umukunzi yatumye umera ukundi kuntu, umera nk'umuntu wowe nari nsanzwe nzi. Urabizi ko uko nyine twe dusanzwe tumeze. Mbese nasanzwe mbikubwira. Ahubwo nasanzwe mbikubwira. Oya. None se umukunzi niwe utumenya nyine, mbona umeze ukuntu morale yarashize, kumwitaba byabaye ibibazo. Uwo mukunzi ushaka pasi? Ushaka pasi? Ese ushaka pasi kuko ndabona ushyushye nk'ipasi yatuye kabisa. Ese urajya kumpa pasi wowe iki gihe? Kuko ntacyo ubaye, uri umeze neza. Kandi nta kibazo dushobora kugirana kubera icyo uri kuvuga. Yego. Umva rero nkubwire, njye ngiye kubigukorera nguhe pase uzagwa ahandi. Turi ababyeyi ariko ntabwo byakunda. Ntabwo noneho icyiza cy'ababesiti baba baziranye ibintu byinshi. Ubyumva ariko nyine turi ababesiti. Basohokana nawe bakihangana utazi. Kamera. Sonia! Oh my goodness!